Umunsi umwe umubyeyi yari afite umwana gusa. Umubyeyi yakoraga umwuga wo kudoda ibitebo, cyangwa se ibyo abenshi bazi nk'ibitaro, akabikora kenshi mu duti yakuye mu ishyamba. Uwo mugabo uko yajyaga kubica, umwana yamubazaga ati: "Papa, ugiye he?" Umubyeyi agasobanurira umwana aho agiye. Rimwe na rimwe umwana akamusaba ko bajyana ngo ajye kumufasha guca ibiti no kuza kumutwaza batashye, ariko umubyeyi akabyanga kuko mu ishyamba hari kandi ryari rinini ririmo inzitane. Yabonaga ko umwana we atakwikura muri iryo shyamba. Umwana yari yaratojwe gusenga isengesho rimwe gusa, isengesho ryo gusengera ibiryo. Rimwe umubyeyi areka umwana bajyana guca uduti mu ishyamba two kudoda ibitebo. Bagezeyo baza gutana, baraburana. Umwana yigira inama yo gusubira inyuma ngo ajye ku karundo ka mbere bari barunze. Akigerayo ababuranye na se burundu. Kumbi se yari yakomeje imbere cyane, aramubura, ararira cyane, arahamagara, arataka. Arangije afata umwanzuro wo kwicara. Kumbi uko umwana yariraga cyane mu ishyamba, intare zaramwumvise, zihuta zimusanga zishaka kumurya no kumwasamira. Yibuka ko hari isengesho yatojwe gusenga na se ryo gusengera ibiryo. Umwana yari yatojwe gusenga mbere y'uko arya, yari azi isengesho rimwe gusa. Akibona intare arapfukama, arasenga ati: "Mana, ndagushimiye cyane ko wandinze ukandinda mu buzima bwanjye bwose. Gushimiye ko ibi biryo umpaye, reka ubyeze, ubitunganye, ubikuremo ivu isi n'ubutaka. Ntitaye aho byavuye, ntitaye ku wabitunganije, ndagushimiye ko ubimpaye. Ngiye kubirya, ubikuremo ivu isi n'ubutaka, bitunga umubiri wanjye, nawe utunga ubugingo. Bigusabye nizeye izina ryawe Yesu Kristo Umwami wacu, amena." Umwana akimara gusenga, intare zararebanye zisubiranamo. Ingore ibwira ingabo ati: "Ni we wanzanye." Ingabo nayo ibwira ingore ati: "Amaguru yakuzanye ntuzagusubizayo." Nuko zifata umwanzuro wo kwiruka, zirahunga, kuko zabonaga ko uwo mwana nta bindi biryo agiye kurya biri hafi aho, ahubwo arizo biryo by'uwo mwana. Nuko zifashamwo ziriruka. Kwa gusenga k'umwana bimukiza ikigeragezo yahuye nacyo cy'intare. Azibuze ashima Imana, niko guhita afata umwanzuro, ariruka, arenga ishyamba, aza guhura na se nawe yarenze ishyamba. Birangira gutyo.